njyewe ribu ntizongera kumpamagaza. Ati nina hamamagaza sinzayitaba izazi nkuri wanjye mu rugo nyabika mapinga intware impe n'umunyenga muri pandagari. Fata ku mavuta niba bitangiye avuga akora ama operation aravuga ngo irene ngo yamuteye. Ntagashobora kwishimira ko mugenzi wari mu bibazo. Ariko tujye tunakiburana nk'abavandimwe ahubwo b'inshuti nzima ko narongoye yago mu kimuno. Ariko buri yo wagize umuryango. Ntago ubukibayeho ubuzima bwa wenyine ubayeho n'ubuzima bw'abandi. Yes, ubereye ikintu cyose ukoze kigira ingaruka kuri ba bantu. Ariko hari ibintu hari ibintu babikwiye kuranga umuntu nyine w'umugabo. The Choice Live. Yes, reka nguhikaze kandi ngushimira we wahisemo kubana natwe kuri The Choice Live njye ndi Jay Mubera ariko kuri screen zanyu murahabona umugabo bamwita Babu Rugemana. Amen. Doraho yaherere rero azana abandi kuri kamera ranye bazanye. Babu amakuru. Yes, ashimwe Jay. Yes, ahimbazwe cyane. Umeze neza? Yana ngende umwe mu bajene bashimwe Imana I Kigali. Yabagiripe. Kandi bagashima Imana bashize amanga, you know. Ku buryo baba proud ya yo kuba nyine baramenye ko Imana ibaho ndetse bakanizera amaraso ya Yesu Kristo. Wa mugandi ariko buriya wa mugandi tukiraho ngaho duhereye aho. Buriya niki ubona gituma abajene benshi badakunze kugaragara cyane mu bintu by'Imana. Ubona basa nkaho babyihunza. Abenshi nabonye bikundira ibintu by'imbari no gutwika. Impamvu nuko buriya kenshi iyo umuntu akiri umwana bayibwira nk'umwana no muri Bible birahanditse hari ibintu byinshi uburarikiye ibintu ubushaka hanyuma ukugenda ukura hari ibyo ugenda ugeraho ukabona ko bimwe mu byo washakaga wagezeho ugasanga wabigezeho ugasanga si byo koko wari ukeneye nimba wibuka neza muri ino minsi yashize nibwo umuhanzi Medi Ngabo yagize Medari Ngabo yatanze ubuhamya avuga ko yabaye umustari yagize amafaranga yewe bino bitwirirwa dupfa izina amafaranga gukundwa igikundiro n'ibindi byose bitandukanye n'abagore byose yabigezeho Medi yari umuhanzi n'ubundi n'ubundi umuhanzi ariko kiragiye yari umuhanzi wa sekira wajyaga kuri stage abakobwa bakamutera amasuti uko byo kintu yajyaga kuri stage abakobwa bakarira abantu bagafaintinga bivuze ngo urwo rukundo twebwe noneho turi abantu busanga imihanda bapfa avuga undi nabi kugira ngo bamwange bamukunde wibyo yarabibonye abibona nta n'ikintu kibi yakoze sibyo kibindi kuvuga no kuvuga ngo yateranyije abandi nabandi bivuze ngo ni igikundiro nyine Imana yamuhaye byiciye mu bihangano bye hanyuma amafaranga twirirwa rero noneho twamburana tugambanira na kubera amafaranga dukora ibintu byinshi ngo tuyabone ayo nayo yarayabonye Media yageze kuri level yazaga mu Rwanda gukora igitaramo amuhaye $40,000 ni miliyoni bamuhaye ijana ubu igitaramo aheruka cyane 40 kuzamura urumva arazamuka arakomeza arazamuka urumva umuntu level yaragezeho rero n'amafaranga turwuhanira yarayabonye tugiye ku bagore yarenza bo mu Rwanda twirirwa dupfa b'ikigali bo mu migina bahe na hehe hajya muri Ethiopia na harana hashaka urukumva bivuze ngo yabonye birenze twe byo tuna dreaming ariko hejuru ya byose amaze kubigeraho asanga ubuzima butarimo Imana butarimo guhamya Kristo butarimo basanga byose ni ubusa nubwo ngo impamvu rero abajene benshi ubusanga abenshi tuba twaravukiye no mu batambyi cyangwa se mu miryango ikijijwe kuko nkanjye nihereyeho njyewe natwaye ibihembo nk'inshuro nk'eshatu mu gufata bibiliya mu mutwe kuri muri Sunday school muri Sunday school nabaga muri kwaya y'abana nari nzi Bible narabatijwe narakomejwe ngende umwangirikani nubwo muri no minsi nsengera muri grace room ariko ndi umwangirikani ubundi buri nzi ko uri umudive nuko ndavuga ngo ubundi ngende umudive ibiri ari ni terme yo kuvuga ngo ntago nya buri abadive bagendera ku mahame bagira mahame nicyo mba nshaka kuvuga nabo ngo ndi umudive reka ntarugo ndasengera mu badive kabisa nicyo mba nshaka kwivugira ngo ndi kuvuga ati ngende umudive mbavuga ngo ibyo bintu sinabiko mfite amahame ngenderaho so ugasanga abenshi rero twavukiye muri iyo miryango myiza ikijijwe ariko uko tujye buri umuntu ukuntu ateye ubuzima bw'umuntu ni nk'igitabo sibyo igitabo hari ibyo aba afite uburenganzira bwo kwiyandikiraho muri icyo gitabo umuntu wese avuka ari black page ari igitabo cyose nta bintu byanditse ariko icyo gitabo kiba gifite cover ubwo ni famiye wavutsemo ni igitsina cyawe wavutse uri umuhungu uri umukobwa izo ni cover z'icyo gitabo cyawe hanyuma ukimara kuvuka ababyeyi batangira kwandika amwe mu mateka yawe utangira kwandika muri cya gitabo ubwo ni handi bakurera umubyeyi agatangira gutoza umwana ko agomba kuvuga ikinyarwanda agomba nimba ashatse kujya kuri toilette abivuga ibintu nk'ibyo nyine turi basic umuntu akiraho nizo za page za mbere zibanza sibyo hanyuma uko ugenda ukura rero tuvuge nimba igitabo cyawe gifite amapaji ijana ushobora gutangira kumenya ubwenge ababyeyi bawe bageze kuri paji ya 10 bandika 90 zisigaye niwe uzandikamo ukaziyandikira aho ni hahandi mu kuzandikamo ni handi utangira guhitamo inshuti mugendana
ugatangira guhitamo ibyo uri bukore decision n'inyinshi ukazifatira ugatangira kwanga ishuri ugatangira kuri kunda ugatangira kuza ibyo byose uburi kwandika muri cyagitabo noneho abantu noneho utangira gucuzinga nivuga abantu bafite ubushobozi bwo gufasha kwandika igitabo cyawe n'ababyeyi bawe nawe n'inshu n'amahitamo zakorwa reka mvuga abantu n'inshuti zawe nyene yego uzahitamo mu mahitamo uhitamo inshuti mushobora kugendana ibyo biri mu mahitamo hanyuma aya mahitamo yakujyanye ku nshuti mbi zishobora kugufasha kwandika ibintu bibi muri cyagitabo cyawe iyo agushyize ku nshuti nziza nabwo bigufasha kwandika amateka amazima mu nshuti muri cyagitabo cyawe ariko iyo umuntu akiri mu myaka hagati iyi ngiyi y'ubwangavu ntago ariho bagomba kurebera umuntu cyane kubera yuko buri wese ibyo biha binyuramo ni handi usanga muri cya gitabo cya buri muntu hari aho kigera kikabagitsamo imyanda myinshi ni muri bya bihe by'ubwangavu ubwangavu n'ubugimbi hahandi ubunyu ufite byinshi bigushuka gufata imyanzuro ari ikibazo nibwo ukiva mu rugo ugeze muri sosiyete no hanze nagwa nk'urugero njye nasomye ku nzoga bwa mbere somaho ariko ntangiye kaminuza i Butare urumva nuko nari mvuye mu maboko y'ababyeyi noneho ngiye mu yindi si buri mundi Butare kaminuza i Butare baravuga ngo ni igihugu kiroga ni igihugu kiroga kubera ko umukobwa yahazaga avuye muri ADPR iwabo mu cyaro akaza bagahita bamuraranya muri mu cyumba n'abakobwa bandi batatu atazi ngo baturutse wenda harimo abavuye i Kigali batatu biviriye mu migi na cyazamatiye oya ni Kigali wenda muri rusange noneho abo bakobwa weekend yajya igera bagasohoka umwana igihembwe cya mbere reka adasohoka ariko akabona abakobwa babana bari kugenda bacya bari kuza bavuga amastori abaye wenda aho basohokeye gutyo ubutaha bakamubwira ati wazaje kutazanywa inzoga akajyayo akabona ni byiza kandi atanywa inzoga sibyo atangira kumva ko kujyawe nta kibazo nyuma bakamubwira ati ako man you can try wine wine nta kibazo ntago isindisha nta kibazo akabyanga akaza gushiduka nkweye grass imwe ati wana kavanga na fanta atuze akabaye nishyizemo agashoti uri kumva gutyo bikagenda gutyo bigashiduka nyine cyabaye cyagihugu kiroga none aho ni hahandi muri cya gitabo ushobora gutangira gusanga harimo page zanditse ibintu nyine bitari byiza bitewe n'imyaka umuntu abagezemo yego ariko iyo umaze gukura ukabona bimwe mu byo watekerezaga siko bimeze nibwo utangira kubona yuko waribeshye kandi nta n'uwaguseka afete iyo umaze gukura ntaguciye mu ijambo iyo umaze gukura umenya neza usobanukirwa neza ko ibyo ushaka atari byo ukeneye cyane ibyo wibwira gushaka ntabwo ari byo mu by'ukuri ukeneye ntabwo ari byo hanyuma rero iyo umaze gukura nyine nk'uko twari turi kubivuga niyo mpamvu bamubaje ngo abajene benshi ubusanga batashaka kwerekana yuko ari abakristo baba muri Yesu kubyerekana buriya ntabwo ari cyo kimataringa kuko kuza hano cyangwa se kujya kuba nagaragaye muri church kuba nagize gute ntabwo ibyo bigaragaza ko ni umukristo kuba umukristo bibwirwa umuntu kubura umukristo tubibwirwa n'imbuto wera sibyo nimba wagiye muri church buri munsi ariko imbuto wera ugira umujinya kamere ushobora kuri muri church uri gusenga kugira ngo Imana igufashe iyo kamere iveho ariko imbuto wera nizo zitubwira kubura umukristo ariko tugumije ku byo kubihamya iyo ukiri umujene uke expectinga favor ku bantu ni hahandi wigira utarwe kugira ngo uje muri line yabo bagushake ukabona abajene benshi ntago nyine kuvuga kuri umukristo ntago bazaguhamagara bagiye gusohoka bagiye muri ibyo byabo we bazagukuramo ko bazi kuri umukristo so ugashaka kwisanisha nabo kugira ngo nyine ubone favor kuri bo kandi mu by'ukuri nta sintekereza ko hari umuntu wabura kugoreza opportunity cyangwa se icyo ari cyo cyose kubera yuko yasanze uri umukristo n'ubundi opportunity bakwima niza zindi zo kujya gusinda niza zindi zo kujya mu buraya mu biki izo n'ubundi ntazi umuntu abakiriye niza zindi zikujyana ku kurimbuka n'ubundi nizo bakwima nizi kujyana mu kurimbuka so niyo mpamvu ariko ubundi iyo umuntu amaze gukura akabona yuko byinshi mu byo yibwiraga atari ko bimeze atari byo akeneye hari byinshi ahinduraho mu buzima kandi bikagenda neza rero ndi umwe mu bajene badatinya kuvuga yuko ndi umukristo badatinya guhamya Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ubuzima bwawe amena amena cyane amena cyane uko moje kukantu kuko ngo buriya umwana ubisobanuye neza uvuze ko umwana buriya avukanye ne avuka ari nka white page cyangwa blank page ku buryo aba ari nk'igitabo nyine kidafite ikintu cyanditseho kiba ari igitabo twavuga ko kiri clear cyangwa se kiri isugi ariko kiba gifite kava usobanura uvuga ku bijyanye n'ibitsina usobanura ku bijyanye n'umuryango mpita bintera kwibaza akantu burani hari abajene bavukana nk'amakava abiri cyangwa ukaba ubona afite kava isa nk'icanganyemo
numundi kavaze ibigitabo bundi cyose kiguma kwa gicanganya niyo mpamva kenshi muri igitabo kigisohoka nyiri igitabo niwe ushobora gusobanura ariko sinzi niba wanyumvisha icyo nashaze kuvuga ari urumva mu biranga iyo kava no kuba umuntu ari umuhungu cyangwa se ari umukobwa ibyo ngibyo nabyo birimo nabyo birimo ariko none hari kava nyine ibicanganya ugasanga umuntu yavutse ari umuhungu ariko aka gukonfuzinga biriya nabyo rero biza muri biza mu kumuntu yarezwe buriya reka nkubwiza ukuri sibyo ntubona kuno hari freedom bavuga ngo abaryamana bahuje ibitsina buri leta nta kintu ishaka kubavugaho nta kibazo nyine ntibavuga ntibivugeze ngo turabanze ntitubanze turabyemeye ntitubyemeye ibyo bintu bituma n'uwari wifitemo gakeya agakuza aka developa kuko avuga ati nta kintu bitwaye n'ese wagize ngo umwana atangiye kumva ashaka inzoga ukazimukubitira cyangwa ubona umwana ari gushaka gukora nko mu muriro ukamukubita agira akanabyibagirwa akavuga ibyo ntago bibaho ariko iyo akoze mukamwihorera cyangwa se anyweye ku nzoga bwa uyu munsi ukamwihorera ejo ukongera ukamwihorera birangira nyine none wasigaye azinywa bya nyabyo buriya abanyarwanda bafite ukuntu ababyeyi b'abanyarwanda kenshi bafite ukuntu bagira umuco wo kuvuga ngo umwana niba akoze ku muriro ntago ndi bumukubite ngo reka mureke yumve ko muriro utwikana ari nayo mpamvu usanga kenshi ababyeyi kenshi bakanira abana babo nk'abana b'abakobwa usanga nk'umubyara ubwira ati uzibeshya gira umuhungu gusambanya nzakwica nzagira ibiki ugasanga ahubwo umwana aho kugira umubyeyi amusobanurire mu by'ukuri n'iki kibi kiri muri ibyo ngibyo agakurana amatsiko yo kumva iki kintu mama mbuza iki kintu papa mbuza ubundi n'ikintu ki ahubwo akajya kubigerageza kugira ngo yumve ibyo bintu bamubuza ngo ni ibiki kubera iki ko batamusobanuriye yego nkeka ko nabyo biri mu bintu bisa nk'aho bigenda byangiza yego cyane gusa icyo nakubwiraga nuko izo kava ziba zisa n'izicanganye n'ubundi kava yose igomba kuba icanganye ahubwo noneho ikiri mu gitabo niyo mpamvu uvuga ngo ntukajajinge igitabo ukurikije kava yacyo kuko kava ishobora kugucanga ariko mwimbere ugasanga harimo ibintu byiza nkindi kuri icyo kintu cy'igitabo iyo umaze kugera mu myaka nyine yo gutangira uko ugenda ukura nyine ni kugenda wandika mu gitabo cyawe nimba hari ibintu bibi byabaye mu gitabo cyawe byakubanjirije tuvuge amateka tuvuge famiye uvukamo y'abakene tuvuge famiye uvukamo wenda y'abajura mama wawe wasanze ari umurozi cyangwa se bimeze gutya cyangwa se ni umukristo ibyo byose nibya nta ruhare wabigizemo ni za peji za mbere habarirwamo na kava ariko iyo umaze kuzamuka hejuru utangira kwiyandikira mu gitabo cyawe ni hahandi ushobora kubona umuntu yatabarutse yagiye bakavuga bati uno muntu atabarutse neza kuko bari kureba ibyo yagize uruhare mu kwandika ntabwo bajya kwita ku kureba ibyo bamwanditseho mbere yego sibyo nuvuga ngo ushobora kuvukira muri famiye y'abatindi cyangwa y'abarozi mama wawe yari umurozi wowe ukaza ugakora famiye nzima ku buryo abantu bose bazifuza no kuza gushyingira iwawe batitse ngo mama wawe yari umurozi ni za peji z'injoro rero ushobora kwiyandikira muri icyo gitabo reka dusimbuke tuve kuri ibyo ngibyo ngira ngo tujye no ku ngingo y'umunsi ikintu cyatumye nkuzana imbere y'abanyarwanda nagira ngo tuganire urabona iki kibuga cyacu muri iyi minsi wa mugani nk'uko bakunze kubivuga ngo kuri iyi mihanda abajene benshi bari kwirukankira mu bintu ngo byo gusesengura bigize abasesenguzi n'utazi ethics na deontologies z'itangazamakuru arimo araza kuri YouTube agahita yigira umusesenguzi ibi bintu we bikwereka iki ibi bintu bifata gute rero reka nkubwire sibyo buriya abafaransa ndabakunda cyane njye ntabwo nzi igifaransa cyane okay nta n'icyo nzi ariko nshobora kumva igifaransa nshobora kukivugaho ariko ntabwo nakushyira mu bantu bazi igifaransa buriya umufaransa ni umuhanga cyane ndetse nari mikino agira afite impamvu yafashe akavuga ati buriya umuntu warangije secondaire sixième mu secondaire niwe muntu nibura ufite diplome ya humanite nibwo aba abaye umuntu byibuze uri kubyumva aba nyine babaye humanite ugerageje gushyira nk'ibyo bintu ngo mu humanite nko mu gifaransa cyangwa mu cyongereza kanze trying ndebe nimba tubirebe ngo biravuga iki mu by'ukuri sibyo iyo uvuze ngo ubundi definition ya humanite sibyo iravuga ngo character de cette qui est humaine nature humaine opposée à divinité à animalité urikumva ibyo nishatse kuvuga ngo ni ibintu bitandukanya umuntu n'inyamaswa ni ibintu bitandukanya umuntu ufite ubumuntu n'inyamaswa urikumva nuvuga ngo nyine uwo muntu umufaransa arakubwira ngo kugira ngo ube uri umuntu utandukanye n'inyamaswa ni uko warangije amashuri atandatu yisumbuye abafaransa bo nyine bavuga ko umuntu iyo arangije amashuri atandatu yisumbuye nibwo aba abaye umuntu sibyo noneho warangiza wajya kureba noneho ukavuga uti reka ndebe noneho ariko ibyo biranahagije kwanza nibwo umuntu aba abaye umuntu sibyo ariko twebwe muri ino mihanda
cyangwa se muri abo muri benshi twita abasesenguzi cyangwa se nushobora wese kujya kuri nababyita ntago twe tubibita nababyita yego nushobora kujya kuri kamera kavuga nabantu bamenyekanye kubera zino social medias ushobora gusanga benshi muri bo nka 70% nabarangije secondaire ari bakeye icyo cyo turakemera n'ukuvuga ngo aka kanya umuntu ufite igitangazamakuru cyangwa se igitangazamakuru cyangwa YouTube channel ntago mu bintu akigendera hatanga kazi yemerera umuntu kafata mikoro cyangwa gavuge nta n'umusaba diplome nibura warangije 6 yisumbuye ibaze yuko no mu bigo bisanzwe none turi kuri Atelier de Vin sahanu heza si restaurant sahanu heza hari restaurant wine nta museriveri ukora n'utarangije amashuri 6 yisumbuye sibyo wasanga n'umu driver wa hano umuntu twara hano nawe muri qualification bashyiramo ugomba kuba niwe warangije amashuri 6 yisumbuye kubera ko nimba kandi nta nabagiye kuyakoresha ni umushoferi yagabagakwiye kumubaza permit ari buyakoreshe kubera ko hano n'ahantu hasokera abantu benshi bigenze kuvuga umushoferi ndi kuvuga nk'umushoferi umushoferi rega nawe bashobora kuza droppinga nk'umukiriya wasinze utazi ikinyarwanda utagize ubyumva bivuze ngo birenze kuba uzi gutwara imodoka nubwo uje gukora akazi ko gutwara imodoka ariko ugomba no kuba uri umuntu uje gutwara imodoka sibyo ariko twebwe nimba tugeze turi ku rwego rwo gufata umuntu utari imani nyine udafite imani te muri we sibyo utari abo umuntu utari abo umuntu bakamuhereza microphone akaza akavuga kandi none ugasanga byanarenze none ubu ngubu ntarwo bikiri kuri YouTube gusa hari n'ama televiziyo n'ama radio kabisa ushobora gusanga akoresha umuntu kuko gusa yabashije kuvuga buri muntu wese yavuga uriko ahubwo ugiye kuvuga iki ugiye kubwira iki abantu uracisha mu nyurabwenge yawe gute nubwo abize bose atari ko bafite izo nyurabwenge ariko nibura wanahera aho judging uti nari nahaye umuntu akaza arantengwa uri kubibona birumvikana hanyuma icyo nicyo kintu cya mbere nashaka guheraho ariko ibyo tunabirenzeho natwinjira no mu kazi bisanzwe no mu bitera abajene benshi kubizaho Jay nge nagerageje mu kanya kureba imibare buriya nge nize statistics nize imibare muri kaminuza sibyo nize statistics nuvuga ngo statistics narebye ku kigo cy'igihugu cyitangaza kibarurisha mibare ubwo ni National Institute of Statistics of Rwanda sibyo tsanga ubu ngubu abanyarwanda dusigaye turi 16,798,000 abo ni abari mu Rwanda abanyarwanda bari mu Rwanda 16,798,000 n'abantu 561 uri kumva abo bantu ubwo tuba twabazemo n'abari muri gereza n'abaki bose n'ubwo abari mu gihugu nyine turi around turi hafi kugera 14,000,000 muri izo 14,000,000 hafi 8,000,000 n'abantu 300 n'abantu 300 nibo bantu bonyine bafite akazi nibo bafite ubushobozi bwo gukora nubwo ngo iyo tugeze muri labor cyangwa mu mirimo tugira icyo bita population sibyo twarangiza tukagira working age group ni abantu bafite ubushobozi bwo gukora bagejeje imyaka yo kuba bakora ubushobozi ubwo cyangwa imyaka ni imyaka muri rusange ni imyaka 16 kuzamura ariko kandi ntidushyiramo bagiye muri retirement abarengeje imyaka yo gukora nubwo ngo abo bantu baba bari muri working age group muri za 13 8,000,000 n'abantu 300,000 nibo bari muri working age nibo bashobora gukora sibyo hanyuma ariko muri izo ubwo nazo tugiye kudiringa nazo izo 8,300,000 nibo byibuze bafite imyaka bafite ubushobozi bwo kuba bakora hanyuma muri abo 8,300,000 bashobora gukora rero abantu 869,000 nta kazi bagira bo nyine nta kazi bagira birazwi yuko ari abashomeri 100% barabyakiriye birazwi byarabahamye byarabahamye ko ari abashomeri ariko nanone tukagira 3,200,000 n'ibihumbi 100 by'abantu batari muri mucyo bita out of labor force labor force ni babandi twavuze bashobora gukora muri abo bashobora gukora haba harimo abari gukora n'abatari gukora noneho rero muri abo bantu 8,000,000 n'300,000 bashobora gukora mu Rwanda 3,300,000 bo bikuye bari out of labor force ntabwo bashobora gukora nyine bari mu cyeragati cyo kuvuga ngo nta kazi dufite ntabwo dushaka gukora ntibashaka gukora gusa ntabwo ari kudashaka gukora ngo ni uko ngo batabishaka ahubwo hari impamvu zishobora gutuma umuntu out of labor force izo mpamvu ashobora kuba umuntu yaragiye muri retirement ashobora kuba umuntu arwaye akaretiringa se kandi akiri muri ya working age ni uguhera kuri 16 kuzamura ariko iyo bahita bakuramo muri out of labor force n'abaretiringe babakuramo sibyo iyo bakabashyira out of labor force umuntu ashobora kuba arwaye ashobora kuba afite abana n'ubumuga bushobora gutuma adakora mu buryo bumwe cyangwa ubundi ashobora kuba ari mu mashuri mbere ntabwo babaraga labor force abantu abanyeshuri nabo babashyiragamo kuko baravuga bati umunyeshuri nawe ari mu kazi babifataga nk'aho ari mu kazi kuba ari kwiga ari mu kazi
ari nabyo byatumaga tugira umubare munini cyane w'abakozi kuko n'abanyeshuri bitwaga ko bakora bari ku mukazi urukumva hanyuma ashobora noneho ari nayo mpamvu ikomeye cyane gunda kubaho umuntu ashobora gushaka akazi igihe kirekire bikagira gushaka akazi bikamuhindu bikamubera akazi akagira akabivamo nginza abatipe benshi twiganye ibutare kabisa bananije kaminuza ukubwira utese wako apply nze hano hano ati wapi Nara applyinze ndaruha nagurije abana matike bose tuziranye yo kujya muri interview cyangwa se yo kujya gutira ikote nyine ryo kujya muri interview ama transport ngira ngo mbona ntanu umuntu kaje muri telefone yewe akazi imana yonyine nizahera akazi uri kumvyo kintu ushaka akazi bigagero bigahinduka akazi uwo muntu nawe ahita abarirwa muri babano batari muri labor ari out of labor force abo ngawo dusanze ari miliyoni 3 n'ibihumbi 100 muri miliyoni 8 zishobora gukora harimo ibihumbi 900 almost bidafite akazi byonyine byabyakiriye babizi uko ari unemployed ubwo ni ukuvuga ngo tugiye kudiringa n'izindi miliyoni byibuze enye na 300 n'ubonye bafite akazi muri miliyoni hafi zikabaka muri 14 muri miliyoni 14 nubwo ngo niba turabanyarwanda miliyoni 14 niba turabanyarwanda kanze imbe byandika kugira ngo bize kugira niba turabanyarwanda miliyoni 14 nubwo ngo miliyoni enye n'ibihumbi 300 nibo bonyine bafite akazi nubwo ngo miliyoni enye n'ibihumbi 300 nibo bagomba kuza bagatunga za miliyoni 14 ni ukuvuga ngo nibo bagomba kuza mu magambo make nibo bagomba kuza bagatunga za miliyoni zindi zikabakaba mu 10 cyane nabo bishyizemo bizikaba 14 bivuze ngo nujya kure burasanga kuri resho umuntu umwe agomba reka ngubire umubare w'abana agomba gutunga kugira ngo nyine nibura birumvikana agomba gutunga byibuze abantu batari munsi ya batatu ugomba gufata za miliyoni 14 ukagabanya miliyoni enye n'ibihumbi 300 sibyo nubwo ngo hafa abantu bane ahubwo buri muntu wese agomba gutunga nibura abantu ahembwa amafaranga kugira ngo tube tumeze neza ashobora gutunga abantu bane ubwo ni ugutunga ntabwo turimo iterambere ryabo ngo baragura iki bakaryama si wumva ko uko bihagaze noneho iyo uje urasanga uraza ujye kureba usange twebwe life expectancy ngubu y'abanyarwanda icyizere cy'ubuzima uturutse kiri ku myaka 70 haje 69 n'ibishikene ubwo urumva ko ari imyaka 70 sibyo hanyuma ugasanga twebwe muri abo baturage bose dufite badakora twibwira ko bakora iyo twebwe karukanye ubu unemployment rate yacu mu Rwanda ni ntoya iyo bakweretse imibare bakubwira ko dufite 13 ubu byabaye 13 ubundi mwaka ushize byari 16 n'ibice n'igice kimwe none imirimo yarahaga dufite unemployment ya 13 n'igice kimwe kubera yuko abanyeshuri babakuyemo ndetse kandi na nyuma ya covid kubera ko covid buriya yateje ibihombo byinshi hari abantu benshi yakuye mu kazi nyine byinshi muri covid unemployment rate yariyongereye ariko ubu turi kubara yuko dufite unemployment ya 13 n'igice kimwe ku ijana ugendeye ku mibare wavuga ko biri kugenda bikemuka biri kugenda bigabanuka ariko 38% ku ijana by'abaturage bose b'u Rwanda bari munsi y'umurongo w'ubukene ni ikibazo uri kubyo kintu ikibazo nubwo ngo nimba turi abaturage miliyoni 14 nibura miliyoni 5 cyangwa enye na 100 bari munsi y'umurongo iyo umuntu ari munsi y'umurongo w'ubukene nubwo ngo no kubona icyo kurya biba ari ikibazo kurya kabiri ku munsi biba ari ikibazo ntibibaho ntibiba bishoboka byo rwose uri kubibona nubwo ngo 38% by'abaturage bari munsi y'umurongo w'ubukene iyo ni imibare y'ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare ariko unemployment rate yacu ni 13 n'igice kimwe bivuze ngo umuntu wumvira ku ruhande adasobanukiwe ibya unemployment rate ashobora guhita avuga ati ah kiriya gihugu 13% nibo bantu badafite akazi nibo badafite akazi nibo bakiri 77 bafite akazi ati byibuze 77 bazatunga abandi ntibwire yuko muri abo 77 harimo abana tugomba gutunga tugomba kugurira amapampa nta kintu bari kwinjiza harimo abasaza harimo abari muri gereza harimo abanyeshuri harimo abanyeshuri harimo urumva ukuntu abo ngabo bakoze bahetse imitwaro iremereye kuri bo hanyuma ibyo ngibyo bitumarira abajene benshi bahere kuri cya kibazo cy'uko batanize ndetse na mirimo hano hanze ari ikibazo hakazamo n'ukuntu twiyumvamo akantu k'ubujene ko gusa neza ko gukora imirimo isa neza babona batajya guhinga babona batajya kuba umuyedi kubaka kwiga imirimo yindi ishobora kubakorera bakumva yuko nta handi sorosiyeri uretse kuza hano kuri kamera ugize amahirwe baguhaye ubashije kuvuga uraje uravuze baguhaye akazi urakoze ari nawo hava kubera ko first of all nta umuntu ufite muri wowe ikindi uri kubikoreshwa n'inzara ndetse ni n'amahungiro nuvuga nta yandi makiri ufite ni handi uzajya kureba usangura gusesengura yicaye hano aravuze ngo babu ukora ku isibo njye naramwiboneye babu ni umutinganyi babu ibi n'ibi babu
gutse na gutse babu afite umukecuru nyine nta kindi kinagomba kuvuga ibyo ngibyo ugahita wibaza ngo ubwo busesenguzi buraza kungura iki societe tse ari kubukora ntafite fact ari kubukora shingiye kuki ugasanga ari nayo mpamvu nakubajije nyine kuri iki kintu ubaza nti ubona ari niki kiri kubitera ariko usa nkaho bihereye mu bizimo bira yuko cyambere no bushomeri bwinshi ubukene muri mu bajene ariko buri ubwo bushomeri buri mu bajene badashaka gukoresha mu mutwe ngo bakore mu buryo bugaragara ikindi rega bikanajyana n'ikindi kintu wari wavuzeho cha level education level education yo none ikibazo gikomeye urukumva kiza kibihura kubera yuko okay sinajya muri detail ngo ngire ngo wenda ngo no mu YouTube runaka uyu ntamazira tunyuze ku ntanwe navuga ariko nawe nujya kure burasanga umuntu ushobora kwicara imbere ya kamera cyangwa kwicara kuri radio cyangwa akajya kuri televiziyo ariko ukabutamubaza ngo FM bivuga iki ari gukora kuri radio akaba atazi ngo FM ijambo FM kigira kubwira abaturage ngo mudukurike kuri 108 n'ibice bingahe kuri FM ariko ubutamuza ngo FM ni iki wapi urikumva umuntu ni umunyamakuru ukaba utamubaza ngo ni ukubera iki umunsi ugira amasaha 28 akaba atazi ikintu akaba atazi ngo akaba avuga ati buranyire niko babigenye akaba atagusonura ati namasaha wenda niyo masaha ashira isizengurutse yizengurutse uri kumva hanyuma ukwezi kugashira ruko isinyiri zengurutse gutyo gutyo byose akaba atabimenye umwaka ngo isi yazengurutse zo byose akaba atabizi wenda aho ngaho reka tumujyane mu bumenyi bw'isi tumwihorere ugasanga umuntu ntiwamubaza ngo ibintu byoroshye cyane nk'ikise utuno nyine turi very simple kabisa sinzi nk'ikintu naheraho kiri very simple kuko n'ibindi nshobora kuvuga umuntu ashobora guhita yumva ko ari biri mu bwenge bwinshi ariko ugasanga umuntu nyine nta basic knowledge afite ugasanga n'umuntu udashobora nibura kuvuga nibura n'umuntu tumwe urundi ruri mu rutari ikinyarwanda nubwo bari kubwira ari abanyarwanda bumva n'ikinyarwanda ariko se hari amaterme menshi ushobora gukoresha kandi ukoresha ikinyarwanda kuko ikinyarwanda cyacu ari n'inkuru rega zakenera gukora zabereye mu bindi bihugu bidakoresha ikinyarwanda reka tuvuge kazabaroko 100% kibaza ku munyamakuru rero kose umwuka bose baba international ariko hari amagambo tugira mu kinyarwanda ubwo ugomba gukoresha mu cyongereza none se amatirano hari nayo tutati nyine tuba twarana yati akaba ari aho ngaho nyine ari ijambo riraho rizwi turifata nk'ikinyarwanda kandi ari tari rya hari nawe ugira ugashyiramo icyongereza kare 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 ntaguciye mu ijambo kare hari umuje n'umwe nari ndimo ndeba ubu ngo bungira ngo arabarizwa mu maboko ataraye nari ndimo ndeba ikiganiro yakoze kuri YouTube arimo avuga ati ari terura yikubita hasararahira ati njyewe ribu ntizongera kumpamagaza ati nina hamamagaza sinzayitaba izazi nkuri wanjye mu rugo inyabika amapingi ntware impe n'umunyenga muri pandagari uyu munsi uwo musore akuwo mu papa arabarizwa mu maboko ataraye okay ubundi buriya reka nkubwire Jay sibyo buriya ubundi baravuga ngo umugabo ngaseka imbohe buriya nta na rimwe umunyarwanda w'imfura ashobora kwishimira ibyago bya mugenzi we buriya niyo wajya n'umugenzi acyaha wafunze fata ku mavuta nawe ntago bimushimishije nuko ko ari akazi ariko umuntu umugabo ngaseka imbohe nta muntu ushimira kubona umuntu ari mu bibazo umunyarwanda ufite ubupfura bw'ubunyarwanda ntago ashobora kwishimira ko mugenzi we ari mu bibazo ariko tujye tunakeburana nk'abavandimwe ahubwo b'inshuti nzima tuganire buriya je iyo umuntu afite umuriro reka turenge ibintu by'abasore ubu ngiye babu ndi umusore kano kanya umuntu ampamagaye ngo tugire urubavu nta muntu nsaba uruhushya nta nicyo naba nangije nahita nsimbuka tukigira urubavu umuntu ambwiye ati babe ejo tujye muri Zambia nta kindi pasiporo ndayifite nubwo utavuga ati ntari bitwigire muri Zambia aho umuntu ambwiye ngo dukore iki ntago mbitindaho cyane ndavuga ati ntari bitubikore ariko buriyo wagize umuryango ntago uba ukibayeho ubuzima bwawe wenyine ubayeho n'ubuzima bw'abandi ikintu cyose ukoze kigira ingaruka kuri ba bantu abana umugore inshuti umuryango bose bivuze ngo ubugomba ubogize indi mpamvu yo gutekereza kabiri mbere yo kugira icyo ukora cyangwa yo kugira icyo uvuga nta muntu udakosa turi ariko hari ibintu biba bikwiye kuranga umuntu nyine w'umugabo none ufite umugore ufite abana uri kumva hari ibintu abagomba kugendera kuri none ibintu birimo ko winkurudinzemo inzego z'umutekano noneho urwego nka RIB urwego ruba rugenza ibyaha uretse n'ibyaha byo kuvuga ngo byawe wowe bigenza ibyaha by'abanyapolitiki ukavuga ngo urwego rw'ubugenzacyaha rwagiye rugafata bamporiki wari minisitiri rukamufunga
ugafata gasana wari gavana ndetse wabaye umusirikare wabaye umupolisi ukomeye umupolisi yagize ipeti rya nyuma mu gipolisi yakuriye polisi y'u Rwanda urukumva rukamufata rukamufunga ukarenga n'uwo hari nabandi benshi bakomeye abacuruzi bakomeye abaganga bakomeye abacunga mutungo bakomeye bukaza rukabafata ubwo burenganzira burura bufite wowe ukavuga ngo ntago nzarwitaba ngo bazaze ngo banyicaze imodoka yabo nge n'uwo munyenga you see nyine biba bigaragaza ko nyine ya imanite hari ukuntu iri gukemanga ariko mbibona nko gushaka guhangana sinzingira ngo abantu ntibanyumve nabi kuko ngira ngo kiriya kiganiro ufata ku mavuta ya gikoze nyuma yuko atumijwe n'ubundi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha bakagira ibyo bamuganiriza n'ibyo bamusaba mu bijyanye n'imyitwarire yo kugira ibyo agabanye so avuyeyo rero nibwo ngira ngo yakoze kiriya kiganiro avuga ko Libre itazongera kumutumiza sinzi uburyo nabibonyemo nko gusa nkashatse guhangana n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha reka nkubwire si bamfunze buriya niyo mpamvu mbwira ngo ugira amahirwe abona abamugira inama ntaga ubundi rega bagushuka bo ntiwababura ahubwo igize amahirwe ukabona umuntu ugira inama n'uwo mutima ukawugira wo kumva nta gisa nkabyo si bamfunze mva muri gereza navanyeyo uwo mutima wo kutakira ariko naje gusanga ari ubwana kuko buriya impamvu leta igufata wakoze icyaha igahita igufunga ni impamvu nyinshi ni ukugira ngo wenda udakomeza gukora ibyo byaha cyangwa icyo cyaha nyine ugikorera abandi ni no kugira ngo kandi bagushyire kure y'abantu ho gato kugira ngo hatagira ibintu bibi bikubaho kugira ba bandi mwagiranye ibibazo bataba baguhemukiye nk'ubu ngubu buriya mutipe nakubise nashoboraga kuza directorate itamfunze akabona nta n'ubutabera yahawe akavuga ati ariko ngiye ndiha ubutabera ugasanga buriya nta n'ubwo ari ngombwa ko ugasanga duhuriye nko mu nzira niba afite imodoka arangonze niyo atagombye ajya agakonga imodoka yanjye ariko najya mu igaraje niyo twahurira n'ahandi hantu naho ngaho akaza tukamera nk'abasererera najya akankubita urumva ni ingaruka zindi kuruta uko bamuhaye ubutabera akumva aranyuzwe ndetse nanjye nkiga ingaruka hakira ingaruka z'ibyo nakoze ni n'umwanya mwiza rega nawe baba baguhaye kugira witekerezeho noneho njye mvamo nanjye naje hari uku ntabyumva neza bitewe n'ibyo ndibuka n'ikiganiro cya mbere nakoze kuri The Choice ku isibo narimo ndavuga ngo gute se bagiye kuvuga yuko bamfunze ibiki n'ibiki ariko byose nyuma yo iyo ugize amahirwe ukaganira n'abantu bakuru bakuru si imyaka kuko n'ibirara birasaza n'abantu badafite iyo mindset barasaza ahubwo bakuru mu bitekerezo bagenda bakuganiriza bakakwereka reality y'isi uko isi ikoze uko ibintu bikoze hari ukuri tutagomba guhangana nako ni uko nguko kumeze sibyo hanyuma iyo umaze rero kubyumva niho utangira kubona ibintu uko byari biri ndetse bikanagufasha haba mu kazi haba muri sosiyete ndetse no mu mikurire yawe no kubana neza n'abandi ndetse no kurinda abawe ukasanga bigenze neza kurushaho ni ukuvuga ngo ibyo kuvuga ngo nuko yaravuye gutumizwa nyine none yatumijwe baranamurekura aragaruka ntibamufunze bamuganirije nubwo amakuru avuga ko bamufunze nk'iminsi ibiri ngo bamubwire bati bivuga ko amakuru ni kururira bucece uvuga ko ngo yagiye ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha bamwicaza mu cyumba baramubwira ati nukenera ji dore ngiyi n'amazi ngaya dufite akazi kenshi turaje bugumyaho aguma mu cyumba yirirwamo kuva mu gitondo kugera nimugoroba ngo barongera baramubwira ati rero twagize akazi kenshi taha uze kongera kugaruka mu gitondo tuvugane ejo arongera agaruka umunsi ukurikiyeho birongera bigenda gutyo bigeze nimugoroba bagiye kumurekura baramubwira ngo twagira ngo tukwereke ko ushobora kubaho utavuga kandi ukabaho none se akanyafu karenza ko nakaya urumva ni mu buryo bw'ubwenge ukereka umuntu nyine ko ashobora kubaho atavuga kandi akabaho bivuze ngo umubwiye ngo nimba rero ushobora kubaho utavuga kandi ukabaho mu gihe ufite uburenganzira bwo kuvuga avuga ibikwiye vuga ibikwiye vuga ibyubaka wihanga nawe yigonga n'ishobora no kutubaka ushobora no kuvuga ibintu bisetsa abantu cyangwa se ukintateyininga abantu ariko ntibi byibubake ngira ngo iyo tugiye nko mu rwenya muri comedy muri jens bavuga ibintu by'ububwa ukahava wasetse ntacyo wenda nungutse mu buryo bw'imyubakire kuko hari ahandi tugomba kwigira ushobora kuza imbere ya zino kamera ugasetsa abantu yakamwana ukicara ukaba yakamwana cyangwa ukicara ukaba nzovu cyangwa ukicara ukaba bantu bose basetsa abantu bakanyombya abandi bose bakanyombya ariko aho kugira ngo none ujye nimba utubatse none asetsa abantu ngo bitatse ininge kuki ujya kubasenya ari ngira ngo abantu banadufashe ntago twatinze kurifata ku mavuta ariko ntago ari we wenyine wagezweho n'aka kanyafu kuko ngira ngo umuvandimwe Jean Paul nawe tunamusuhuza hari imageragere
Imana ikomeze no kumworohereza ubwo imbabazi zatanzwe wenda nawe mu minsi mike tuzajya kubona tubone Jean Paul nawe agarutse mu kazi ngira ngo Jean Paul nawe yahuye na kese nk'iyo ngiyo kuko si n'ubwa mbere Jean Paul yarafunzwe ariko nanone wabonaga ari wa muntu ufungwa ahubwo akagaruka azanya makuru akuye muri gereza ameze nk'uje guhangana ibi bintu wo bibona gute kuko twatangiye kuvuga abajene ariko noneho biri no kuzamo n'abantu bakuru banaturuta mu myaka ubona umuntu ari hakura confidence ni hakura ubwo budahangarwa we yumva ko afite kuba yaza akavuga ibyashaka byose agashaka no guhangana n'inzego buriya tugira buriya ubwonko bw'umuntu buno tubona nyine cyangwa tuzi ubwonko bugira ubundi bwonko muri bwo cyangwa bugira ikindi gice cy'ubwonko akenshi abantu tutazi ko tunafite ariko hari umugabo numvise wabitanzeho urugero aravuga ati buriya ubwonko bufate nk'ubwato ubwato bunini waba ufite abandi bantu bari munsi bagenda bacanamo sinzimo urebye nka filime ya Titanic buriya bwato munsi waba bari kugenda bacanamo bari gucana bari gukora bari abantu ntabwo baba bari kureba hejuru ntabwo baba bazi ngo ubwato bugezehe ntabwo baba bazi ngo tugiye kugonga kapiteni abari hejuru we ahubwo abwira abo munsi mwongezemo umuriro mwongeze umuvuduko mugabanye mugire gutya nubwo ngo iyo babandi bo munsi wabakomanze kino nta bwenge bagira bo babameze nk'amamashini nyine ni amarobo iyo babye kora ibi nibyo bakora iyo wabakubwiye icyo kintu nicyo bafata kugira ngo bakirekure bisaba kongera gufata time yo kubumvisha none nk'ibyo ngibyo rero ni kimwe n'ubwonko nubwo ngo iyo wabwiye ubwonko ikintu bushobora kutakwereka ko icyo kintu bwakibitse ariko bukagutamaza anytime kuko ikintu kiba kikuri mu mutwe kangu ubwire nk'urugero nshobora kuza n'uwe nafitanye n'iki kibazo n'umuntu nkavuga ubona turi kuri coding ntabwo ari live ariko usara abantu benshi binyuramo live kuri TV baho cyane akinyuramo agahita avuga nk'ikintu kabisa ni bwa bwonko aba yarabwiye icyo kintu bukibitse ariko atibwira ko gishobora kuza none uko ubwonko bwe buri kugenda butusha kuri bwa bwonko akumva ashaka kukivuga bwa bundi bugashiduka bwakivuze uri kumva nubwo ngo habaho abantu bateye none bo bafunga umutwe kuri level bro utaha umunyine umuntu utari flexible mu bitekerezo utari freak kandi abo mwene abo bantu akenshi baba bazi n'ubwenge bafite ubwenge bwinshi uvuze kuri icyo kintu uranyibutsa unyibutsa umuje n'umunyamakuru wagize gutya agirana ikibazo n'umuhanzi arangije ajya kuri radio station asiba indirimbo zose z'uwo muhanzi buriya ubwenge buriya kugira ubwenge bwinshi ni kimwe ariko nta kibi nko kugira ubwenge bwinshi utabasha gukoresha birutswe no kutagira ubwenge n'ubundi bakajya bavuga ati nta bwenge afite kuri ikintu cyose uvuga kiti babona nyine ko nta gitangaza giturutse nyine ntiyagira kwitahuka buri aho nta kintu kijije nta nicyo wishe ariko iyo ufite ubwenge bwinshi ni nkabyo bavuga ngo abamenye byinshi bazabazwa byinshi uyu ufite ubwenge bwinshi ukabukoresha nabi bukugeza ahantu kure cyane byari kuruta ko wari kuba nta n'ubwenge na bukeye ufite ukabura umuntu ugendera ku muhanda aho ngaho nta n'ibitekerezo ako kantu karakomeye kuko hari umuvandimwe uvuga ngo ngiyewe ngo nize amategeko ngo ngiye ngo itegeko ndarizi ngo ngiyewe ngo ibintu by'amategeko yakunda rero ukavaringa inkuru zo mu nyigo ariko amakuru naje gukurura uko nashobora kuba ari muri cya cyiciro cya level ya education iri hasi ngo ubwenge na education buri ubwenge bwo ni ibindi bintu education ni ikindi kintu education ishobora kugufasha gushyira ubwenge bwawe ku murongo si byo kugira gute ariko ubwenge bwo ni karimano IQ ishobora kuba ari karemano nyine yakavuka afite ubwenge bwinshi kabisa hanyuma iyo ugize ubwenge bwinshi ntube capable yo kubukoresha bukugeza mu cyobo kibi kinini kuruta uko wari kubura aho ngaho nta bwenge na bukeye ufite kwibera yaka wari kubura aho kabisa nta bwenge na bukeye ufite so rero icyo umuntu nshaka njye cyane kuvuga sibyo kuri bintu by'abasesenguzi iyo ugiye kureba ugasanga kano kanya mu Rwanda dushobora kuba tumaze kugira nka YouTube channel ziri hejuru ya 200 zirarenga byo sibyo none ugasanga abantu bazikoraho nta short benshi muri bo ntibize ngo barangize high school nta short courses bafashe nibura yewe na sosiyete bakuriyemo ushobora no kutagera ayo ma short courses ntuniga ariko aba muri sosiyete kwigisha mu bundi buryo ugasanga n'amasosiyete bakuriyemo ni sosiyete utagira icyo uvomaho cyagufasha nyine cyagira icyo gifasha sosiyete uri kubyumva so ugasanga ni hatari kano kanya nujye kureba urasanga nk'urugero bino bintu by'ubusesenguzi wenda hari ababikora ubusesenguzi bwahozeho ariko mu buryo bwa showbiz sibyo
fata ku mafoto niba bitangiye avuga akora ama operation operation Texas akora operation mu ryo runaka operation mu ryo runaka ibintu byo kuba umusesenguzi bituma ujya ku rwego rwo kuvuga ibintu utakakwiye kuburi kuvuga kugira ngo ujye imbere y'abandi basesenguzi nuko n'icyo kintu sometimes ukavuga nibintu utarabona makuru yabyo neza wenda nibwo ukibyumva ndagurugero ngiyewe inkuru ya platine n'umugore we nayimenye kera nayimenye mbere cyane ariko sinayivuze nge nabonye mvuga ibintu byerekeranye n'imiryango umuryango w'umuntu ntago njya mvuga niyo nabimenya ni nabyinshi mbanzi uretse n'umuryango n'umuntu ibintu biri personal nyine bitari mu kazi kacu biha bigoye ko nabivugaho kuko nsangira n'abahanzi sangira n'abakinnyi ba filime ndi inshuti bose ibaze noneho ngiye kugenda mvuga buri muntu wese ibye ntiharugira n'abantu bakakwishisha kwinjira bavuga bataraje urukumva so ahubwo bivuze ni nacyo kifasha kugira ngo uyungurire ibintu ugomba guhereza sosiyete n'ibyo utagomba kuyihereza iyo nkuru ya platine ntabwo nayikoze ariko umuntu wa mbere wavuze inkuru ya platine ni ifata ku mavuta operasiyo ya ADN ndumva ariko yari yahise icyo gihe DNA operasiyo ya DNA ibintu nk'ibyo ngibyo sinawe gusa n'abandi bitwa basesenguzi bose bayikoze hari nk'inkuru noneho abenshi muri bo arashobora kuza tukanaganira akankuraho nk'akantu ukumva yagakoresha inkari kandi yakakubajije wenda ko nawe utabizi ukamubwira uti ntago mbizi numva bivugwa gutya ariko amakuru ntago ndayamenye agahita abivuga nkaho yari ahari akabivuga wabigiye akicara ngo hari itariki ni isaha izi n'izi bigenda gutya sibyo ariko byose biragaruka nyine kuri ya nzara ndetse n'ababahereza ubwo none se gute ujya kureba ugasanga igitangazamakuru cyangwa YouTube channel ifite abasesenguzi batanu batandukanye ruvuga ngo ifite umunyamakuru umwe n'abasesenguzi batanu uri kumva ubwo kandi none igitangaje ugasanga buri musesenguzi bamutegetse inkuru agomba gutanga mu cyumweru urumva bakavuga bati wowe ugomba kuzajya uzana inkuru ebyiri mu cyumweru ubwo ni hahandi rero nyine none se azaba hatakoze inkuru atatanze ibyo agomba guhemba azabura ibyo asesengura yanasesengura imodoka azasesengura n'ibirimba narasesengura nyiri televiziyo cyangwa nyiri igitangazamakuru cyane rwose uri kumva so bivuze ngo ahubwo ikintu ngiye twanareba cyane icyiza ni uko akenshi buriya iyo umuntu ahawe amahirwe ntayabyaza umusaruro leta ikagira ibwibizamo bijya ku murongo ku ngufu iyo byanze ko mubishyira ku murongo mwebwe ubwanyu leta iraza ikabishyira ku murongo ku ngufu zayo nyine bigakunda sibyo twebwe kandi ngirango nibwo biba ari bibi kurushaho nibwo biba bibi kuko iyo hatangiye kuzamo gufungwa nimba umuntu bamufunze bamuziza ngo bino twita social media cyangwa showbiz akaba agiye gukati akaba bavuze ko basanze akoresha urumogi urumva risk yishyizemo bro ngiye hari nari mfungiye hano godiar umuntu wese twari dufunganywe wari uri kuri case ya weed y'urumogi nta numwe barekuye ubwo bose ni imageragere uwo bashyiriyemo imiyaga bamukatiye umwaka imageragere abandi ni imyaka ibiri babakatiye hari umupeti baje babamufatira n'umukobwa kuko akunda abana nyine ba jenzi baba basinze umukobwa bahita bamufatana urumogi akaburi k'urumogi baramubazana akandi ngo nakuriya musore yakamaye ngo nkamufashe uwo musore twari dufunganywe twajyanye kuburana ibiki byo banadusomereye rimwe bamukatiye umwaka ubara imageragere bivuze ngo icyaha cyaramuhamye nurese kuba mufatanya ikizibiti bagifatanya mugenzi we siwe ariko yahise abyemera ko ari ake umukobwa yaravuze ngo nake aravuga ati nakanjye noneho ngiyewe ndakubwiza ukuri hari umutipe twari dufunganywe yaje gufungwa akurikiranyweho icyaha cyo guteza akavuyo kwa nyirabukwe nivuga umugore we yarahukanye ajya kumucyura ngo ateza akavuyo kwa nyirabukwe nyirabukwe arahamagara baza kumufunga umutipe yaraburanye aratsinda birarangira aratsinda ariko umugenzacyaha aramureba aravuga ati ariko wowe ushobora kuba ukoresha urumogi kandi yaje kuri kesi yo guteza akavuyo kwa nyirabukwe bahamagara imodoka tujye kumupimisha Kacyiru bamusangamo igipimo cya 238 238 ibaze ko icyaha cyamuzanye muri gereza sicyo cyamufungishije umutipe bahise bamukatira imyaka ibiri icyabaye impamvu yo kuba yagira imbere y'ubugenzacyaha nicyo cyahise gituma bamupimamo ibyo bindi bamupima uri kubona icyo kintu bivuze ngo tuba turi gukina n'ibintu kandi sinzi wenda umugenzacyaha Dr. Murangira Thierry yavuze ngo igipimo normale ni 0-20 bivuze ngo ushobora kuba either warufasheho wararufashe warigeze cyangwa se warabaye ahantu bakarunguha ari kumwe bikwinjiramo yego ugasanga izo 20 zirimo cyangwa 15 icyo gihe nta mategeko ntabwo yagukurikirana so bivuze ngo nimba ushobora kwishyira mu ntambwe zo gutuma
n'icyaha bakujyana atari cyo bagukurikiranira tumenye yuko mani buriya akenshi mu muhanda nibwo tuvuga ngo umupolisi yabishatse nako yakubura hikosa bro umupolisi araguhagarika kubira ati nyereka permis ukayimwereka controle ukayimwereka assurance ukayimwereka carte jaune ukayimwereka byose akantu urabyujuje yabishatse ahubwo ati nyereka triangle ukayibura ukayimwereka ntaribura yifite triangle nyereka ipine ya reserve ukayimwereka akabihura gatakurira ngo nyerekana kizinyamwoto ubwa kizinyamwoto giye bigeze kuyimfatira ndi kujya nyagatare naci igicumbi ukayibura icumi bararinca so bivuze ngo uwabishobora nubwo bitakunda ntiyagahuye n'umupolisi mu muhanda boya umupolisi cha ntago yakubura ikosa byo rero natwe ntitukishyire muri cadre zo gutuma ubu ngiye hari ikintu nkunda kwirinda nkunda kuvuga ngo byaba byiza umuntu agiye yirinda ikintu gituma aba tight abinkuru Nuno byagira ku munyamakuru ubyo bikaba ibindi bintu umunyamakuru ntaga bagomba kuba inkuru ariko se bura birashoboka ko umunyamakuru yakirinda kuba inkuru bigakundara umunyamakuru agomba kwirinda kuba inkuru ahubwo ijana ku ijana kuko umunyamakuru agomba gutangaza inkuru we ntaga agomba kuba inkuru ntaga umunyamakuru agomba kuba umustari bano kuno dukora showbiz ntaga umunyamakuru agomba kuba umustari ntaga ngiye babu nshobora kugenda mu kabari ngahantu ngo numve agomba gutreatinga mu buryo bwa VIP nk'umuhanzi nk'umustari no icyo ni ikibazo umunyamakuru nshobora kubanzwa ariko ndi umuturage ahubwo ufasha abantu kuba abastari ushobora gushyira umuntu kuri platform akaho mu star ko nge singomba ku mu star singomba kugira ubwoba bwo kujya guhaha muri karitsiye singomba kugira ubwo nta baranze ariko banze nk'umunyamakuru sibanze nk'umuhanzi sindi mu star ko ari abanyamakuru barwanira hit n'abahanzi ni ikibazo gikomeye cyane asubwo urumva batangiye kwiyumva nk'umu star ugahosting umuntu ukizamuka reka tureke n'ukizamuka nuwagezeyo ushobora gushaka kuntu mugusha kugira ngo so bivuze ngo yes ibikorwa ukora bishobora kugira umustari ukamenyekana ariko muri wowe kwiyumvamo kuri umustari n'ibyo kosa rya mbere ukoze mu mwuga we w'itangazamakuru sibyo so rero icyo umuntu yavuga gusesengura ntago ari ikibazo gutanga ibitekerezo ku ngingo runaka nibindi bigiye bitandukanye nimba tugira n'abasesenguzi bashobora kuza bakicara kuri RBA bakavuga ku buhinzi uburyo cy'ifumbire runaka izafasha ibiki no muri showbiz birashoboka ariko turebe capacity y'uwo muntu yo gusesengura imeze gute erega ushobora kuba utanayifite ariko kugenda wigira mu kazi ntabwo uko 2023 na gatatu na kabiri sinibuka igihe naziye kuri kwisibo uko naje nkuri ikiganiro siko nkigikora bivuze ngo nari improvinze hari ibyo nahinduye kubera yuko experience y'akazi hari ibindi guhereza bivuze ngo ushobora no kuza ugatangira usesengura ariko ukaba positive ku buryo mani bino biboro byabigeze ahantu habi mwana uzi ko umuntu ngiye mu type yaje reba nk'uno mugore yaragiye sibyo aravuga ngo irene ngo yamuteye inda ngo naramubonye ngiye umuntu yaranyandikiye kuri Instagram umusiba ejo arambwira ati uriya mugore ndamuzi twaranabanye ibyo ari kuvuga arabeshya nimba urabishaka ngiye umbwire ngo amakuru ye yose ndamubwira ati keretse n'uzi uko yavuga oya unago najya naza kuri kamera kubera ko mfite privacy yanjye itangazamakuru nabo narizamo famiye ibiki ariko arabeshya ijana ku ijana ambwira byose ukuntu bimeze nimba umuntu w'umubyeyi ageze kuri level yo kugenda akicara bakamutera make up ngo ugiye imbere ya kamera ngiye kuvuga ngo kanaka mutaziranye mutaranahura ntabwo se nawe wabonye umutipe ngira mutangiye n'ikirego ubu sinzi n'ahantu yagiye umutipe yaragiye aricara aravuga ngo babu kuri the choice ngo yari ndayibuka iyo kese nayo ndamwibuka ngo uri ari kajuri niba ari kaki w'umutinganyi ngo babu ngo yaramamagaye ngo igikondo ngo angurira ngo inzoga ngo amaze kunsindisha ngo angurisha ikiganiro ngo nimvuge ko narongoye yagwa mu kibuno imagine umutipe simuzi ntahantu nziranye nawe noneho si no kuvuga ngo wenda ngo hari umuntu yaguciye ngo mu maso mwarasuzanyije nta namwe ndahahurira nawe noneho mbona njyewe barabikoze sinabimenya nakoze reaction ariko mbona famiye irimo irazi bimbwira ari ukuntu y'akantu kakuvuzeho kuriya ujya kubona ukabona abashuti bawe bari kugakata bakakohereza bakakubwira ngo ibi bintu warabikoze ariko mbere ya sister hari undi mutipe ari wabinyoherereje mbifata nk'ibisanzwe bya social media nabyihorera ariko mbonye bigeze kuri famiye sister arabinyoherereza undi arabinyoherereza kugira ngo mbemeze ko atari byo naragiye mutangira ikirego hanyuma mfotora igipapuro byo kuratanze ikirego ndabohereza ati mubona ko mvuye no kumurega ati ntabwo ibyo nari byo rwose na yago nabona aramwihamagariye nyine we yago yari afite ibibazo n'abantu bose yumva umuntu wese amwanga iki akantu kose yari kugafata byose yari nyine uretse niyo tanabifata ariko buri kintu cyose kimushyira muri iyo saku cyari kibi kuri we so bivuze ngo yari yabibonye yanababaye ariko wenda abizi ko nanjye ntabikora ibyo ntabikora urumva nimba umuntu rero ageze kuri level yo gufata umuntu ngo aje kuvuga ngo gusesengura akaza akavuga ngo
byagenze gutya na gutya byagenze gutya nakunze ibintu ribu yavuze yaravuze ngo n'umunyamakuru uzajya hosting umuntu wibasira undi cyangwa se uvuga ibintu biterekeranye mu buryo buremereye azajya barumufatanya cyaha ubwo ntibagiye kubuza aba YouTubers content ese mundi ahubwo ubundi buri hari content bari bafite Content bari bafite niyo zo kwibasira abantu nyene. Ufite ngiyewe nge ntago nanze ko umuntu asobanura ntako na amene kwaza agasesengura kuko abasesenguzi babaho muri area zose no muri sport muri politique no mu buhinzi no mu bworozi hano hose abasesenguzi babaho. Ariko se niba uri muri show busy icara uzuye usesengure utubwiraho umuziki nyarwanda wavuye imyaka iniyi ugeza ahangaha uko evolution yagiye ibaho uko twatangiye kumenya ubwenge twebwe twumva umuziki w'abakongomana ari uhitinga mu Rwanda n'uwa gande abarundi bigeze kudukubita inshuro cyane twabaye igihe kinini ducuranga indirimbo z'i Burundi mu Rwanda nta bahanzi bahari tuza kugera igihe umuziki w'u Rwanda wigaranzura iyo miziki yose utangira gucurangwa ahantu henshi muri ibi bihugu duturanye kugera naho dufata u Burundi bwari butuyoboye dutangira kubugira isoko ryacu abahanzi b'abanyarwanda bakajya guhahirayo hari ibintu byinshi wagasobanuye ukavuga ibintu byinshi ugasesengura koko ukagaragaza fact aho kugira ngo usesengure winjira mu miryango y'abantu ufata ibintu biri personal ugashaka kugira ngo usebye abantu bagonganishe ubasebye ugira ibicyo ni ikibazo uzije uziko muri no minsi dufite audience usiga gukora ikiganiro kizima ntibakirebe ariko wakoranye n'icyo cy'amatiku niki bakakireba none hari ku byo ngibyo rero ntibitwoshye ntibidushuke kubera yuko dushyize hamwe impamvu nuko ari byo twabasavinze bagiraho barabikunda barabimenyera wenda bigakubitana na kamere yacu n'ubundi yo kuba umuntu kuba yari imbwa niyo nkuru kuko ibi ngayari umuntu ariko ndakubwiza ukuri ko YouTube ya mbere the choice kize ibiganiro biri positive kandi kuvuga ngo ibiganiro biri positive nago bivuze kutavuga ibitagenda neza none se umuhanzi nzamubona yaguye kuri stage nzevuga mvuge ngo yarameze neza kuri stage ngiyewe nafashe video ya Niza yaguye kuri stage hari kwa gatandatu mu gitaramo cya Platinum ndabyibuka bwakeye mu gitondo nakira Humble Jizzo kuri televiziyo na Nizo yari kuza ariko yari yavunitse uri kumva kandi tubiganiraho ndanamubwira ati ngiye wafashe video ya Sirikiri ndibuka ko mwana muhamagaye mu kiganiro ndanamuhamagara mu kiganiro bivuze ngo ushobora kuvuga ibintu biri negative ariko mu buryo buri positive ya udagamije kugira uwo wibasira kwinjirira umuntu hari ibintu mwana umuntu akuvugaho nawe ukishyira nyine mbere yo kuvuga inkuru ushobora nawe kubanza kwishyira muri uwo mwanya ukavuga nyuma ya byose nyuma y'ubunyamakuru n'ibiki byose nibyo dupfa n'ubumuntu nyine yayimanite igomba kubanza imbere yo kuvuga ibindi bintu byose bizanadufasha ibintu ndikubwira ati kano kanya the choice igiye shyiraho ibiganiro biri positive 3D igashyira ibiganiro biri positive isimbi igashyiraho positive things Yago TV show gashyiraho ibintu biri positive. MIE gashyiraho ibintu biri positive. Agasaro zose. Zikagenda zishyira ibintu biri positive. Tukava muri ano matiko. Ahubwo tukanabona umuntu wagize ibintu by'amatiko. Ntitwumve ko ari we content tugiye gushaka. Ahubwo tukanamwereka nk'aho tutanamuzi ibintu tutanabyitaye. Ahubwo ibintu tutabibonye. Bro, icyo nzi cyo nuko public yahindukira ikas. None se ifunguye YouTube eshanu zose. Yafanaga kabona nta tiku ririho. Yareka kureba se. Yajya kureba amatiko yo mu Gishinwa se. Yagera akabimenyera nyina ko abashinwa bo ina bakoze konti wapi azareba ibyo ndetse nabimenyera geraho ngaho yumve ko ahubwo nwakoze cy'amateka tugomba no kucyumva bino bintu n'uburozi mwana uzi ko ushora usigaye ugenda mu nzira ugahura n'umuntu ugahita wumva nyine direct mahisa kubaza ibyo by'amateka nta kindi kintu ari kumva muri showbiz yakavuzeho agahita kubaza ati tishanga rya The Ben sha direct ugahita wibaza nk'ibishanga ibintu nk'ibyo ngibyo nyine kumva nicyo kintu batinze bo bagize ibintu byaganje kandi nta bino bintu n'uburozi bwa atari ku buryo nyine ibyiza nyine libu yabijemo wenda hari kigiye gukosoka ariko abajene nyine akuze ko twibagiye kwifuriza umukuru w'igihugu isabukuru nziza Ntori zirusha intambwe yavutse ku itariki 23 z'ukwa 10 muri 57 yujuje imyaka 67 Imana ikomeze imurinde imuhe impagarike n'ubugingo Muzehe ni muremure uzwo Muzehe apima metero 188 hafi ebyiri metero 188 kabisa njye nanjye ureba ukuntu ndeshya ariko mfite metero 178 anusha santimetero 10 urumva ukuntu ari muremure umusaza kabisa nuvuga ngo yavutse muri 57 ku itariki 23 z'ukwa 10 hanyuma akora ubukwe ku itariki 10 z'ukwa 6 muri 89 mu gihugu cya Uganda kabisa tumwifuriza isabukuru nziza ubundi iyo Muzehe yavutse ni nk'aho u Rwanda ruba rwavutse n'ubundi umubyeyi wacu iyo yavutse ngira ngo niwe twese tureberaho niwe utuyoboye
nigeze kubaza nigeze guhostinga bwana Muzeti Torutaremara namubaza nti ese buriya muri RPF icyo gihe amatora yarari campaign zari zegereje ariko yaraciye mu iminsi mikeya chairman yemeye kuza umukandida wa RPF inkotanye ndamubaza nti se ubundi buriya iyaza kubyanga mubona muri RPF yo mwicaye nta wundi muntu washoboraga kuba umuyobozi washoboraga kuza kayobora u Rwanda kandi muri ya politike n'ubundi ya RPF arambwira ati buriya habaho ubwoko wavuga nka butatu cyangwa bune bw'abayobozi habaho umuyobozi mubi hakabayo umuyobozi mwiza hakabayo n'umuyobozi w'indashyikirwa sibyo ngo ni ubwoko butatu aravuga ati buriya umuyobozi w'indashyikirwa ashobora kuvuka rimwe mu myaka ijana cyangwa rimwe mu myaka 500 kugira ngo uzamubone rero wageze amahirwe kumubona ubwabyo ni urugamba rutapfa gutsindwa na buri bose rero wageze amahirwe ukamubona ubugomba kumukoresha ku buryo nyine ati twebe binakunze tuba twumva n'umunsi nyine byazakora bya retirement reka no kuvuga yagakora kuko nyine ni umuyobozi w'indashyikirwa aboneka rimwe mu kinyagihumbi cyangwa se mu kinyejana bivuze ngo uwo muntu ntaga basanzwe niyo mpamvu rero ngubwira ati buriya iyo his excellence yavutse u Rwanda ruba rwavutse kabisa muri Rwanda ruba rwavutse reka tumwifurize isabukuru nziza kandi Uwiteka akomeze kumurinda akomeze no kumuha imbaraga no kumuha ubwenge kugira ngo akomeze atuyobore neza turi imbere natwe tumuri inyuma babu unyemerere tugana no ku musozo tugira akantu tunasorezaho ngira ngo sinzi niba ngiye kubyita gukuraburiza ariko turebe ibintu bijyanye nanone no ku ibyo tubona kuri social media ko hari ibyo tubona nyamara atariko biri kugira tujye tunarabura audience kugira ngo nayo imenye ibibera kuri iyi mihanda wa mugani kuko nashobora kubona gutyo wambaye ishati nziza cyane washyizemo cravate ariko nyamara hasi mu kanya ndaza kubera ko byifashe kugira ngo urabona bino bintu sibyo kuno kuno buriya ntabwo ari kuvuga muri entertainment gusa bro buri ubuzima bwo kuri internet aho buva bukagira bwose ni scam kabisa haba mu bapoliticien haba mu baganga haba mu ba star haba mu bakinyi ba football haba mu bahanzi haba bwose ubuzima bwa social media ni scam umuntu akwereka nyine ibyo ashaka kubona kandi nta n'umushobora kwereka uruhande rwe rubi bose akwereka ibyiza nyine nkuko wamugana urubivuze n'ingingo turanashoje wareba yavuga ati baba uyu munsi babu yambaye agashati keza shyizemo karuvate urabona ko ari umustipe kabisa uri smart ariko hasi niyambariye itiriningi urumva niyambariye itiriningi n'udukweto twa Adidas urukumva bivuze ngo naberetse nyine hejuru ubundi ibingibi baba bakwiye kubifata bakanabihuza n'ubuzima nyine bwa tubayemo bibabera isomo uyu muntu nakubwiye bro haba hari undi muntu ku ruhande urukumva haba hari undi muntu ku ruhande bitanduka kandi noneho ashobora kwikwereka iyo turangiza ikiganiro gutya saa ruhamenya ngo bimeze gute babu wambaye ishati na karuvati ariko hasi ntari buraza kuhabereka ni fresh bya atari je ntago ngiye nakwemera ko dusoza tudasenze gahunda yo gusenga nanjye ndayishyigikiye cyane muri ya mbere na mbere Imana ariko mbere yuko tunasoza mu minsi yashize nabonye invitation nari nyihawe n'umugabo bita Alex Muyoboke antumiye muri fellowship yabereye kuri M Hotel nagiyeyo ntabwo nari nzi ngo ni ibiki byahabaye ariko numvaga nyine ko ari ugusenga hanyuma ndahagera twahagize ibihe byiza banatubwira igitekerezo bagize numva ni ibintu ni ikintu cyiza cyane kizadufasha wenda kongera ubumuntu muri entertainment cyangwa se mu bantu bayibarizwamo yego twaragiye twicara muri M Hotel muri sale turatuje cyo kunywa hanyuma dusanga na amasengesho badutumiyemo abastari bagiye batandukanye nyirango na The Ben yarahaje n'abandi bagiye batandukanye ubwo wenda reka mvuge The Ben kubera ko nyine ni izina rinini hanyuma batubwira ko bagize igitekerezo hari umu bishop ni bishop na apotre hagati aho ngaho ni murumuna wa David Bayingana ndamuzi yitwa Dani Ruhindara Dani Ruhinda hanyuma batubwira ko bagize igitekerezo bakavuga bate se abantu ba social media bo muri entertainment tuzajya duhurira mu matiku gusa duhure natumiye Alex Muyoboke ndi kumubaza ukuntu ananiwe kumanajinga Marina cyangwa se Urban Boys cyangwa se Kanaka Tom Close whatever birangirira aho ngaho mure na DB nimubaza ngo wakurishwanga nimba arishwanga mure na Melody mubaza ngo wibagishije inda mure ibyo bintu kweri birakwiye kuki tutakora ahantu tuza tugenda tukicara none tugasenga tukiga urukundo rw'Imana tujya bana twigishije ijambo ryiza numu apotre uzi kwigisha cyane yatwigishije ijambo urukundo atwigisha ko buriya buri kiremwa cyose
kugira ngo kibeho cyangwa buri kintu cyose kugira ngo kibeho kigomba kuba gifite nature aho gikomora imibereho yacyo buriya igihingwa cyangwa se igiti muri rusange cyangwa igihingwa kugira ngo cyere gikomeze kibeho gihagaze gisabwa kuba kiri mu butaka kivana amazi mu butaka bivuze ngo iyo ugikuye mu kagishyira ku ruhande gishobora gusurviving amasaha make ubundi kigata cyuma kidafiteho gishinze imizi yego ifi natire yayo ni mu mazi nubwo iyo uyikuye no mu mazi nuna yisanga mu mazi zabiri kurwana iri kwinyagambura kugira ngo ishaka ukuntu yasubira mu mazi ariko Imana nyuma yo kurema ibintu byose yaravuze ngo noneho reka tureme umuntu ase natwe bivuze ngo natire y'umuntu ni ku Mana kandi muri Bibiliya haranditse ngo Imana ni urukundo bivuze ngo umuntu udafite urukundo aba yitandukanyije na natire ye nahagomba kuvuga Bibiliya irabivuga ngo udakunda ntazi Imana ntazi Imana bivuze ngo iyo udafite urukundo muri wowe ubu witandukanyije na source cyangwa se yaho ugomba gukomora ibigutunga ariko ku Mana bivuze ngo yatwigishije iryo jambo mbona mita mfata nk'ishusho nkabona iyo sari yabaye irimo abantu bose irimo nyina abantu bose bari mu myidagaduro nshobora kuba ntari ntahandi ntazonye ntashobora kuza ngo nishare kuri televiziyo mvuga kuri kanaka muvugaho ibintu bibi kandi afite ibyiza nakavuze hari akantu nabwiyeje umuntu amubwira ati buriya ati abanyamakuru sometimes ba showbiz hari ibintu dukora turi no kwiyangiriza twebwe tuzi ko turi gutwika buriya igihe cyose umuhanzi azafatwa nk'umuntu usanzwe mu baturage nawe umunyamakuru uzabura guhomba uzabura n'igikera aho uzabuta nabaho bivuze ngo uko umunyama umuturage azubaha umuhanzi niko azubaha n'umunyamakuru kuko azaba yubaha melodi abona ingena melodi twakoranye interview ni duravuga ati eh babu man babu wakoranye interview na melodi abe yubaha freak ajye no gusora album avuga na bona twamuhostinze yakoze yasohoye album avuga ati babu babu nagasanzwe yicaranye na freak ni nakira Knowless ari kumwe na Waze bajye no gusora n'ibindi mu bayiteguje avuga ati babu nagasanzwe ni nakira Cox Cox ni umuhanzi wasohoye akarimbo keza kitwa Paina ngira ngo nejo twaramuhostinze twaramuhostinze avuga ati ntagasanzwe nitwakira Imana y'imihanda Kenny ni umupeti nawe nizera cyane nku nemere imyandikire ye nkunda story ye ukuntu yandika indirimbo ze afite nawe indirimbo nshyashya afite indirimbo nziza cyane abantu bagende bareba indirimbo yitwa Humura ndetse na nimba ari ngo mo ex bongere banareberega n'iyo Imana y'imihanda nayo ifite story nziza bakareba umukobwa bita Peace Hozi uririmbira mbonye asoye mu kanya indirimbo nziza ya gospel bakareba muri gospel umuhanzi bita Eddie Muramyi afite recording album kwa 12 afite indirimbo nziza ibyo byose bivuze ngo dufite ibintu byinshi byo nyine byo kuvugaho bizima bishobora kutwumva nyine biri positive ibintu byo kudusenya sibyo bizima Jay ni fresh byatari ugoreka dusenga sibyo yego abari njye usenga bari wowe usenga niwe bari kureba okay kadusenge mwami Imana yacu Mana turagushimye tugushimiye kubw'ineza yawe tugushimiye kuri Imana ikomeye Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera Imana ipfumbatura ikiganza cyayigaza kwifuza kw'abatuye isi yose Imana tutakenanye uri Imana twashonje uri Imana twariye uri Imana twavuze uri Imana tutavuze ishimwe n'icyubahiro byose n'ibibi byawe byaremwe byose bicishijwe bugufi imbere y'izina ryawe kugira ngo ushyirwe hejuru natwe nk'abo waremye rero tuje imbere yawe tugushima kubera yuko ntiwatugize ibyatsi ntiwatugize inka ntiwatugize ibindi ariko watugize abantu mu ishusho yawe ubihimbarizwe Uwiteka icyo tubereho ni ukuguhimbaza icyo tubereho ni ukukunezeza icyo tubereho kandi ni uguhamya gukora kwawe ku isi ndetse no guhamya imirimo yawe mu batakwizera kugira ngo bahindukire baze bakwizere bari wowe kuduha ubwenge bari wowe kuduhereza umugisha mu byo dukora bari wowe Uwiteka Imana wo kutuyobora ahantu turi twayobya benshi ndetse ariko twanarukora benshi niyo mpamvu tukwinyeze kugira ngo bari wowe kuduhereza ubwenge ndetse n'ubumenyi buturutse kuri wowe hereza amahoro ndetse uhereze n'umugisha umukuru w'igihugu uhereze amahoro ndetse uhereze n'umugisha igihugu cyacu ndetse n'abayobozi bacu muri rusange uhereze ubwenge abanyamakuru uhereze ubwenge abayobozi uhereze ubwenge ndetse n'abaturage bwo kumenya gutandukanya icyiza n'ikibi kugira ngo dukore sosiyete kandi yubaka yubatse neza kandi igwesheje icyubahiro ubana nanjye by'umwihariko bari wo kunkomeza bari wo kuma imbaraga bari wo kunshyira kure y'umwanzi satani bari wo kunshyira kure y'ibigusha byose ubwo kandi Imana wo kuma gukomera mu muntu bwawe nzeze neza mu izina rya Yesu Kristo urakoze amen amen The Choice Live.